Mukunzi wanjye maze igihe kirekire mutekereza ariko umunsi urageze n'uyu nguyu ngo twambikane impeta Mukunzi wanjye bavu rwanjye mawe n'imana usana bike duhaguruke turirimbe dukore korari imwe kugira ngo turirimbe tuze kumva amasezerano y'abana bacu nyine nyirizina aribyo byatuzinduye munyemerere twigire ijuru twese dufatikanye kuririmba turaririmba ibitero bibiri byonyine na refe amasezerano yose kwima Yeah.
tugushimiye uyu mwanya wundi tugezemo wo kumva amasezerano niyo mpamvu dusenze kugira ngo ufashe ugiye kuyobora uyu muhango kandi ufashe umukwe n'umugeni ndetse n'imiryango yose tutari muri ubu bukwe uduhe kongera kwibuka amasezerano twagiranye n'abo twashakanye urakoze mwami turagushimiye kugiye kudufasha none n'ibihe bidashira mu izina rya Yesu Amen. Cyo kuranga bwa nyuma abageni nibahaguruke hanyuma tubaze imiryango tubaze itorero tubaze mwese nimba hari impamvu yatuma badasezerana gusezerana kwera ndetse niyo turi hano dukora uyu muhango wera nk'uko ijambo ry'Imana ritegeka Imana iri hagati muri twebwe kaba n'umuhamya w'amasezerano y'abantu bagiye gusezerana hari igihe rero haba impamvu cyangwa inkomyi yatuma badasezerana bitewe n'ibisabwa haba mu muryango haba mu buryo bw'amategeko kandi ibyo byose turabireba ndagira ngo mbaze muri iteraniro hari umuntu ufite impamvu yatuma Alfred na Diane badasezerana yenda Fred akaba afite agiye gusezerana ariko afite undi mugore asezerana hano tujye tugerageza kwikurikirana ariko birashoboka ko haba hari umuntu wavuga ati naritambamiye mwemuretse ibyo dukora turagenda tugasuzuma kuko nibwo umuntu ari ukuri iyo ari mu kuri tuba tubisubitse yaba atari mu kuri ubukwe bugakomeza ariko hari magambo wenda kurande rwa Diane nawe nta nawe arera ku maso yanyu nta muntu ufite kubangamira avuga ati njyewe hari ibintu bitagenda neza ntabwo nabihamye uwo ari nazana mu kiganza ababyeyi b'imiryango yombi ibisabwa n'amategeko byakoze gusaba gukwa Mariya Gisivire byose byarakozwe hagira umwaka ukatuma gahunda muyirimo ku buryo mwabitekereje neza Fred urabitekereje impamvu babaza mubona ko tugeze mu gihe kigoye ndanga yuko bazavuga yuko ari none abasunikiye kujya kurahira ibyo bagiye kurahira ni ibintu bikomeye bigira ingaruka z'ubuzima bagiye guhindura sitati bagiye guhinduka abantu bavuye mu cyiciro kimwe bagiye mu kindi cyiciro hanyuma rero hari ibyo mu masezerano mu rwego rw'amategeko bavuga ariko wagera hano imbere y'Imana tukabivuguruza hagarara mu butware ntabwo ari ijambo ry'Imana hanyuma nimba amategeko yaravuze ngo nibigenda gutya muzabikore gutya ako karyango nkahita ngafunga burundu bagasezerana icyo bita karamata iteka ryose urumva nubwo mu mategeko bagira uko babivuga ariko hari imvugo y'Imana na Bibiliya ariho nanjye mpagaze hanyuma rero nkabaza nimba nabo bamaramaje ndabaza Fred gahunda urayikomeje nta bwoba ufite reka mbaze Diane waje umaramaje cyangwa urasubira nayo n'ababyeyi ababyeyi umuryango wa Diane baza muri turebe reka mbaze nimba muri mwijyanire cyangwa ajyana n'umusore imba yamara Diane bimeze bite urajyana na papa cyangwa urajyana na Fred muhimana amashyi urajyana
dusome ijambo ry'Imana rituyobora ntabwo ndi watindire yashaka ko dukoresha umwanya muto ariko tukavuga ibintu by'ingenzi ku muhango w'ubukwe yantekereza ko n'abageni mweze mu nk'amatwi abageni ushatse wanakoresha umwanya muto kuko buriya bafite ibindi bicurangira muri bo biruta kuri gufata igihe kirekire kubigisha ibyo ntabigishije cyangwa batize mbere buriya uyu mwanya siho byafata cyane yenda hari umuntu yazana bigisha abasuye mu rugo ariko tugiye guhagarara ku ijambo ry'Imana bigendanye n'uyu muhango wera wo gusezerana kwabo turebe inkomoko yaho biva yaho bikomoka turebe inshingano y'umugabo n'umugore hanyuma basezerane gusezerana kwera turasoma Matayo ibice 19 murongo wa kane aravuga ngo nawe arabasubiza ati ni mwari mwasoma yuko yaremye mbere na mbere yaremye umugabo n'umugore n'umunani aravuga ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu akomeza kuba wenyine reka muremere umufasha ugize gute umukwiriye ni Imana yagambiriye yuko Alfred adakwiye gukomeza kuba wenyine si byo Alfred Imana mu mugambi wa nibaza yuko murebye mu maso murabona n'umwana muto cyangwa murabona akuze murabona hari hageze harengeza ko iyo aha harya ni umuntu arengerana nandi mwereyeho niko byanenekeye kugeza ubwo mama atangira kumbaza ngo uzava nuko nguko nta muntu imvugo y'umukecuru kandi mu nyumba ari hari icyo avuga na cyo ntatoboye ngo avuga ngo uzavumura ryari ahubwo arambaje mbese uzava umuko Imana rero niyo yatekereje ko Fredi Imana imuteza intambwe yo kuba kuza Imana ni wabo kandi Uwiteka Imana iravuga ngo si byiza ko uyu muntu akomeza kuba wenyine iyi muremere umufasha ugize gute umukwiriye reka dusome 24 23 ngo 21 Uwiteka Imana isinzirizo umuntu uticura arasinzira imukuramo urwaguru umwe yasubiza inyama urwo rubaguru Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu murumva ko ari Imana yateguye ikado Yesu ntabwo Imana yavuga ngo reka dutegurire ikintu cyiza nk'ikizi hanyuma 23 avuga ngo aravuga ati Uwiteka Imana urwo rubavu iruhindura umugore imushyira uwo muntu aravuga ati uyu ni gufata amagufa yanjye nakarakomara yanjye azi ku mugore kuko akuwe mu mugabo igituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore akaramata bombi bakaba umubiri umwe amen ubwo rwose uwo musore nyine aba yiturije kuko arasinziriye umunsi yakangutse ubwo bizamenyekana umunsi yavuze ijambo bizamenyekana uyu musore rero cy'Imana yakoze yaramusinzirije ijya mu rubavu ikuramo urubavu rumwe umuntu aremwe yaremwe mu gitaka ariko umugore agiye kuremwa Imana ikoresha iki ikoresha igufa ry'umuntu imujyamo ikuramo urubavu irangije uruhinduramo umugore hanyuma umugabo rero umugore amaze kuboneka Imana ikora ku maso ya wa muntu yamukanguye Adamu akangutse yakangukanye udushya Yesu nashimye yakangukanye udushya udushya hari umuntu ubona ari igitama ubona atamenye no kurambagiza akameza cyo we batakagira ngo ni umuntu ariko iyo yakangutse ntawe umenya aho biva aravuga ukagira ngo ahari wajya mu rugo ngo shu ngo abashyitsi baje shu sheri baje ukibaza ngo izo sheri ko atazigeraga zaje zite ni isaha y'Imana yageze Imana iba yabiremye Yesu nahabwa icyubahiro kuko yango Adamu yaravuze ngo aka ni akarakomara yanjye ubwo niyo mitoma mu gihe cya Adamu na Eva nuko babivugaga ni akarakomara yanjye ni igufa ryo mu magufa yanjye ngo azitwa umugore kuko akuwe hehe aramukungwakaza amugaragariza ko amukunda
amugaragaza ko ari igisubizo amuvuga neza. Reka mbwire abagabo bari hano, mujye mutera intambwe yo kuvuga neza abagore banyu, muvuge neza, umuteteshe, umukundwa akaze, umuvuge amagambo meza binyura umutima we. Yesu ashimwe, kuko burya mu bintu bitangaje umugore akururwa n'ibyo yumva, akanakururwa n'ibyo agera guteka. Reka mere kuri icyo ngicyo, n'ibyo yumva nitushe no kumva, gukorwaho no kumva. Ariko umugabo we wakururwa n'ibyo areba, n'ukureba n'ukureba gusa akareba. Usanga nyine hari abasore amaso yenda kuvamo, ndahavana umugenira abasore ahantu yabara aha ukareba gusa. Bakururwa n'ibyo bagera gute, n'ibyo bareba. Ariko reka mbabwire ko Adamu amaze kubona, amaze kureba, amaze kubona, nibwo yavuze amagambo akomeye meza akwiye kuranga. Hanyuma namwe babyeyi, namwe bagore, mukwiye kunezezwa n'uko rwose mugomba kuganukira abagabo banyu. Hanyuma ijambo ryatubwiye rero ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina. Gahunda y'Imana harimo gusiga, kugira ngo urugo rushoboke ni ugusiga so na nyoko, hanyuma hakabaho kubana. Icyo ni icya kabiri, ntabwo urugo rwemera nta kubana. Gatatu rero ni ukubana igihe kingana gute, nakarama. Ari naryo jambo riremereye muri aya magambo. Alfred mu bihugu byateye imbere bagira ibyo bita kontra. Nabati turabana kino gihe dutestinge turebe nimba bizemera cyangwa bitazemera. Ariko ku Mana no mu ijambo ry'Imana ntibyemewe, ntabwo byemerewe. Ubu nakarama, uraza kumva ibyo urahirira ubitekerezeho, nawe Diane ubitekerezeho, wumve yuko nta mahirwe ya kabiri mpagaze hano, nta mahirwe ya kabiri mugifite. Ubu byarangiye Alfred, uni ni bya bindi nyine washyikiwe. Diane yagufashe byarangiye, nawe Diane Alfred sefimi, nta yandi mahitamo, nta zindi nzira, nakaramata. Niyo mpamvu mbere yuko tunabarahiza turaza kubabaza nimba koko ibi bintu kuko ijambo ry'Imana rivuze, nimba mushira ubwoba ukaba mwasetse. Hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo na Yesu yagarutse kuri ayo magambo agira ngo akomeze iby'imiryango, agira ngo yamagane ibintu byitwa gutandukana kw'abashakanye, icyo bita separation du corps. Ugasanga umwe ari hano undi ari hano. Imana yategetse ko ari ugusiga, ari ukubana akaramata, ngo bagahinduka umubiri umwe. Kandi umubiri umwe ntabwo nta muntu wabaza ngo ikubite, hari umuntu nari nabona wikubita. Iyo mwabaye umubiri umwe watangazwa no kubona umugabo ukubita umugore, watangazwa no kubona umugore ukubita umugabo, watangazwa n'ibyo bintu byo gucyurirana, watangazwa n'amagambo adasobanutse. Iyo wabaye umubiri umwe haza ibyiza kubera ko babaye umwe. Gusonza kwawe urabimenya, kwambara kwawe urabimenya, gukaraba kwawe urabimenya. Ibintu by'ingenzi muri rusange mu mwuka, mu mubiri no mu bugingo, muba mwabaye umubiri umwe, musa n'abatekereza kumwe, nubwo mwarerewe ahantu hatandukanye, ariko ijambo ry'Imana ribahindura kuba umwe kubera itegeko rya Bibiliya. Yesu nahabwe icyubahiro. Mu gusoza ndagira mbabwire iki kintu. Imana yatanze inshingano, ndagira ngo dusome inshingano Bibiliya yahaye umugabo, turebe n'inshingano Bibiliya yahaye umugore. Turasoma Abakolosayi ni ibice bitatu, murongo wa 19. Abakolosayi, turebe inshingano Imana yahaye abagabo. Ngiye guhera kuri Alfred 3:19. Haravuga ngo bagabo, namwe mukunda abagore banyu ntimubasharirire, mwese muvuge ngo amen. Abagabo bashobora kuba bagira ibintu byo gusharira imijinya ya hato na hato, ariko Bibiliya iravuga ngo umva Alfred, bagabo namwe mukunda abagore banyu ntimubasharire, ugomba kumuryohera. Reka mbabwire, kandi turaza kubiba turaho mu izina rya Yesu, Imana ibahe ubwoba baryoheye.
rutari mushari ahubwo urugo rubyoshye. Alfred yumva aryohewe najya kebuka Diana avuga ngo Mana ndagushimiye ko wampaye urugo rwiza, urugo rumuryoheye, urugo runguye neza, abana bazasanga muryohewe. Hanyuma 18 bavuga ngo bagore namwe mugandukira abagabo banyu nk'uko bikwiriye abari mu mwami Yesu nahabwa icyubahiro. N'abagore Imana irategeka Diane, Imana iragutegeka kuganduka. Muri Efeso, mu Efeso baravuga ngo kuganduka muri byose, ariko hanyuma ngo bagore mugandukira abagabo banyu. Iyo twigisha abageni tubabaza amahitamo yabo, ariko amahitamo akomeye kubera ko bari hano, kubera ko ari abakristo bakijijwe, bagengwa n'amabwiriza y'ijambo ry'Imana. Urugo rufite fondasiyo yitwa Kristo ntacyo ruba, ruba rwubatse ku rutare, ntabwo runyeganyega, ruryohera ba nyirarwo, ruba ari urugo runejeje ba nyirarwo, ruba ari urugo rurimo inama, ruba ari urugo rurimo ubuzima, amahoro, ibyishimo. Yesu nahabwa icyubahiro. Ndagira ngo rero nsoza iri jambo nsabe Alfred ko agomba gukunda Diane, kandi ko Diane agomba kugandukira Alfred. Imana nihabwa icyubahiro. Reka mbasabe bahaguruke. Ibyo tumaze kuvuga mu ijambo ry'Imana nibyo bagiye no kurahirira. Imbere y'Imana ishobora byose iza umutima wawe, imbere y'itoro ryayo ndakubaza wowe, niyo ndamya Alfred, ko wemeye kubana n'uyu Nzeyumuremyi Diane ngo akubere umugore mushyingiranwe mu itorero, uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu munezero cyangwa mu mubabaro, mu gihe cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero, uzifuza abandi bagore, uzakomeza kumuhera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe, muzabana karamata kugezwa muzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse. Uratubwira ni kiganza cy'iburyo, utubwire niba ubyemera cyangwa ubyanze. Reka tuboze na Diane imbere y'Imana ishobora byose z'umutima wawe, imbere y'itoro ryayo ndakubaza wowe Nzeyumuremyi Diane, ko wemeye kubana n'uyu niyo ndamya Alfred, ngo akubere umugabo mushyingiranwe mu itorero, uzabana nawe ukurikije mu rukundo, ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu munezero cyangwa mu mubabaro, mu gihe cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero, ntuzifuza abandi bagabo, uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe, muzabana karamata kugezwa muzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse. Nawe uratubwira uzamuye ikiganza cy'iburyo, tubwire icyo wemera aho ngaho cyangwa nimubyemera cyangwa ubyahakane. Barabyemeye, noneho ndagira ngo arambike indabo hasi, ibisigaye barabikora bareba n'amaso ku maso, kugira ngo Diane atavuga ngo ntabona nari bari bantwikiriye, nari ntwikiriye. Nibahindukirirane hanyuma amutwikurure, amutwereke, narangiza dushimira Imana, bakomeze basezerane. Kuna ime kujana nuyu Nzeyumuremyi Diane
nambere umugore dushyingiranywe mu itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye tubyaye cyangwa tutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago cyangwa mu munezero sinzifuza abandi bagore nzakomeza kumwizerwa ateshutse ku nshingano zanjye tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse Imana izabifashemo itegeko ry'Imana nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye tubyaye cyangwa tutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago no mu munezero sinzifuza abandi bagabo nzakomeza kuba umwizerwa adashutse ku nshingano zanjye tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse Imana izabifasha kuvuga bashyikirize impeta zabo hanyuma babihamishe kwambikana impeta impeta ntabwo nta ruteranyirizo hari impeta abantu bajya bagira z'imirimbo twebwe mu itorero ryacu twemera iyi ngiyi izindi z'amafiyeri yo umwuka wera agenda aziguza ariko iyi ngiyi yo ihabwa hagati y'abashakanye impeta yajyaga ihabwa uwo wabuze umubonye ifite ubusobanuro butandukanye ndagira ngo rero yibwirize urutoki agomba kuyambika hanyuma anavuga n'amagambo meza yavuga avuye ku mutima we yakoresha ariya ariko igikuru ndibaza ko Fred yaratinyutse aragenda arabivuga kwa Diane Diane nawe arabyemera ntabwo mwari muhari ariko ashatse yanatugura uko bagiye babitangira babivuga ariko mu burenganzira bwabo ukoreshe imvugo nyine bumva yabanezeza wowe Diane wambitse impeta nk'ikimenyetso cy'ubumwe n'urukundo rwacu nkwizeza ko ntazaguhemukira iteka ryose mbikoze mu izina rya Data wa twese n'Umwana w'Umwuka Wera Amen. Wowe Niyondamya Alfrede wambitse impeta kubera ikimenyetso cy'urukundo rwacu no kwizeza ko ntazaguhemukira mbikoze mu izina rya Data bikoze mu izina rya Data wa twese n'Umwana w'Umwuka Wera Amen. Amen. Amashyi menshi ntabwo nabyemera ko ari imirimo kugira ngo agomba kubivuga neza cyane ndagira ngo Marene na Pale bigizeyo kariya kameza mbese muce mpamvu mpakuke kuko umwanya Mana Data wa twese uri mu ijuru turagushimiye tumaze kumva amasezerano ya Fred ndetse na Diane ibyo bavuze babivugiye imbere yawe Data kandi babivuze bari imbere y'imiryango n'imbere y'itorero turagushimiye ko umuhamya w'amasezerano yabo turasenze kugira ngo Mwami ushyikire ibyo bamaze kuvuga ko bavuze ko bazabana akaramata turagushimiye ko uzabungabunga aya masezerano wasezeraniye imbere yawe Data wa twese uri mu ijuru kandi ukabaha imbaraga zituma bayagenderamo bakayakurikiza ari Alfredi ari Diane bagahagarara mu mwanya wo kubaha Imana no gukora ibyo Imana ibashakaho turasenze kugira ngo nubwo Mwami Yesu Kristo mubakire n'urugo rwiza rw'umugisha urugo rw'amahoro urugo rugendwa urugo rwuzuye imbabazi n'ubuntu bw'Imana
urugo Yesu tura bakanezererwa urugo imiryango yishimira urugamba kandi bishimira urugo runezeza Imana rukanezeza imiryango rukanezeza igihugu mu izina rya Yesu Kristo abasengeye tubasabiye umugisha mu izina rya Yesu Kristo aya masezerano abasezerano imbere yacu turakwiriza kugira ngo mwami mwuka wera abashyigikire imbaraga z'Imana zibagote kandi wabwiye Aburahamu guhaye umugisha nawe wakwifuriza umugisha bazahabwa umugisha bahindure umugisha ibyo bavuze babigendemo babishobore kandi twatuyeho umugisha mu buryo bwose ari mu buryo bw'umwuka bahabwa umugisha mu izina rya Yesu Kristo barangaza imbere bagirire neza ibyo bazakora bazahabwa umugisha imigambi yabo mwami uhereye none bahinduye ubuzima binjiye mu buzima bushya bubaka urugo rw'amahoro urugo rwiza urugo rugendwa urugo rurimo Imana urugo rurimo amasezerano urugo rukura urugo rwaguka mu izina rya Yesu Kristo rurimo abana bamuna bakobwa rurimo imigisha yose ijambo ry'Imana ritegeka mu izina rya Yesu Kristo turabasengeye mwami Yesu unezeze imitima yabo kandi mwami Yesu uhereye none bazaturinda imbaraga zawe ibyo ugenda bakora mu mateka yabo bajye bajya imbere bahindure umutwe ntibasaba umurizo basaba neza Imana mu buzima bwabo abana babo mwami bazaba yatemba muri iki gihugu ndetse no hanze yacyo turagushimiye kubaremeye ibidasanzwe ari bigaragara n'ibitagaragara ari imigisha yose iyo mu mwuka no mu mubiri tuyibasabiye mu izina rya Yesu tugushimiye kubyumvise byose tubisabye mu izina rya Yesu umucunguzi wacu amen. Ndagira ngo batambuke baze hano bashyire umukono kuri aya masezerano Marine na Pare baze bashyire umukono kuri aya masezerano babisubire mu mwanya wabo Imana ibahumisha hari abagenda mu ijoro hari abishyingira hari abakora ibintu bidakorwa ariko mukoze ibintu byiza bizaba umurage w'abazabakomokaho n'abana banyu Imana ibahe igisekuruza cyiza cyubaha Imana igisekuruza cyiza gikorera Imana gikora ibintu byiza mu mucyo Imana ibahumisha hanyuma nisetifika iyo murakoze ubukwe bwera itorero ibagenda sentisi mukayakira mwese ko mwabaye intwari iki ni ikimenyetso cy'imizi cyo gushyingira hanyuma hari igihe biba ngombwa ko mukifashisha mu mateka y'ubuzima bwanyu ndetse n'abana mukaba mwakibereka bibaye ngombwa ndagira ngo rero barambike hasi bafatane mu biganza by'iburyo ikiganza cy'iburyo gusaba cyo njyewe pasiteri Kanamugire Théogène kubw'ububasha mpabwa n'ijambo ry'Imana ndetse n'itorero rya Pentekote mu Rwanda ndemeza ko niyo Ndamya Alfred abaye umugabo wa niyo Murene Nzeyi Murene Diane kandi ko Nzeyi Murene Diane abaye umugore wa niyo Ndamya Alfred iki Imana yateganije hamwe ntakagire mu gitangaza byose ni izina rya Data twese
n'umwana n'umwuka wera amen twasoreza hano twifurije gukomeza kugubwa neza no kumva ineza y'imana imana ibakoreye yagize uruhare mu kubarinda igihe mu kubaragira kugeza kuri uyu munsi ubu rero utangira urugendo rwiza rw'umugisha urugendo rw'amahoro urugendo muri kumwe mwembi urugendo mu kuzuzanya no kujya inama urugendo rwo gukorera imana neza umwe yari wenyine ariko ubu ngubu ababiri badutumye yesu abahereza umugisha sabe umudiyakoni abamereye igiseke hariya baragerageza bamanuke bagera hasi ubwo rero tugiye gukora umurimo mwiza wo gutanga umusanzu kuri uyu muryango mushya mwami icyo wavuze ugikurikirana ndakibihumbi ukayisohoza mwami icyo wavuze ugikurikirana ndakibihumbi ukayisohoza mwami we abageni ni baza kugera hariya ku muryango ku bukwe bwubahwe n'abantu bose
twese twigire shuru wa murindi ahita dufasha abageni barimo basohoka turagushimiye kuri mwiza tugushimiye kuri data wa twese imana itabona kubutoni tugushimiye kuturemeye ibirori byiza by'umugisha ku bana bacu n'imiryango ni umunezero n'ibyishimo izina ry'Uwiteka rihimbazwe turagushimiye mwami yesu ibi byari mu mugambi wawe no mu mateka yawe wari uzi ibyo wibwiye uzakora mu gihe nk'iki ngiki kandi turagushimiye ko hari n'ibintu uzabaremera n'abari hano tubatuyeho umugisha mu izina rya yesu abagaragaje urukundo ndetse no kugaragariza aba bana yuko wabashyigikiye wahereza umugisha n'ibikorwa biza gukomeza ukomeze kubana nabo bize gusoza nyamashimwe ibitangaza by'imana bikoreke ujye utaha ubukwe ukabubamo n'ubukwe ugaragaremo kandi ubutahe ubanezeze ubagirire neza mu izina rya yesu tubisabye amen nabiye ni wowe naburaga ndashima imana yemeye kumpuza nawe ikemera yuko twambikana